Subiramo cyane, cya mbere ni ikihe? Icya kabiri? Ko muranga kubivugira muri rusange urakivuga wenyine. Icya gatatu? Icya kane? Ibifashe. Icya gatanu ubwo? Ibikombe. Murakoze cyane. Asigaye bibiri ndangize. Icya gatandatu batwaye inkingi, inkingi. Urwo rusengero rwari rufite inkingi zibiri hariya, urubaraza. Inkingi z'urubaraza. Agasakagira n'inkingi zifata urusengero imbere. Ariko izo nkingi zagiraga amazina. Iyo usomye mu gitabo cy'abami, abami ba mbere, bice birindwi, murongo wa makumyabiri na rimwe. Hagira uwadusomera naho. Kumva ayo mazina y'izo nkingi zombi zagiraga n'amazina yabo. Zari inkingi ziriho kandi zifite amazina. Dusomera abami ba mbere ibice birindwi umurongo wa makumyabiri n'umwe. Ko ngiye kurangiza ra, ngiye kurangiza muhumure. Wanasifiwe sana. Ehe. Murongo wa karindwi wa makumyabiri na rimwe. Set 21. Ehe. Yego. Inkingi y'uburyo ayita yakini. Inkingi ya kabiri ayita Boaz. Mwona muke murebe hano. Bona asifiwe sana. Izo nkingi ntabwo bapfuye kuzishyira ku nsengero gusa, oya, zari zifite n'akamaro. Inkingi ya mbere y'uburyo yitwaga yakini, inkingi ya kabiri y'ibumoso yitwaga Boaz. Bisobanura iki? Bisobanura gushigikira umurimo w'Imana mu buryo bubiri. Boaz bisobanura abapastori, nako yakini, inkingi y'uburyo ikora planification, itekereza ku itorero, ibageza imishinga, ni yakini. Ariko yakini ntiyafata urusengero rwonyine idafite Boaz. Boaz namwe mugatanga amafaranga mugashingikira wa mushinga, uku mwakoze runo rusengero, bamwe ni ba Boaz, abandi ni ba yakini. Tweze Yesu icyubahiro cyane, haleluya. Muri ba Boaz, abandi ni ba yakini, bagashigikira umurimo w'Imana. Umwe agatanga amaturo, abandi bagatanga icyacumi, abandi bakakira abashyitsi, abandi bakaririmba tukanezerwa. Imana ikanezerwa nako, kuko twebwe ntabwo ari twebwe muririmbira, muririmbira Imana. Natwe tukaboneraho kunezerwa Imana iturimo, ariko ubundi korari ririmbira Imana. Musingiza Imana, muririmbira Imana yanyu yabakijije, hanyuma nanjye wishari hariya nkumviraho. Ntabwo ari jye muririmbira. Ngo korari nizi turirimbira, irakuririmbira suri Imana. Korari nizi ririmbira Imana, hanyuma nawe wumvireho. Bwana sifiwe sana. Nawe ugire gute? Nawe uprofite, usangire kuri ayo meza n'umwami wawe. Ariko abantu baririmbira Imana. Yakini n'abapastori, Boazi n'abakristu, bose bafashe umurimo w'Imana. Icyanyuma, icyanyuma. Icyanyuma abantu bakuru bari bubwumve neza, icyo bita amakomamanga. Amakomamanga ni iki? Amakomamanga mu Kinyarwanda cy'ubu ngubu ni amayugi. Amayugi murayabona bajya batamba bishegera, murabibona kujya batamba bikashegera hariya. Ni ukuvuga ngo amakomamanga bayahambiraga kuba pastori, ku mutambyi wagiye gutambiriye bakamuhambiraho amakomamanga. Yashika yakora amanyanga iriya agafirayo. Amakomamanga ntavuge bakamenya yuko yapfuye. Ariko iyo yagondaga atamba, abari hanze bumvaga yuko hari ikintu k'umuntu akiri muzima. Bisobanura iki? Bisobanura umwuka wera. Haleluya. Iyo umuntu afite umwuka wera arabuja, aravuga. Ntabwo ushobora kumbesha ngo
ngo wiriwe wifumbasa abandi baririmba ngo numara ubesha ngo uri umukristo wiriwe wifumbasa ntabwo bishoboka impossible n'ibintu bitabaho nimba bavuze ngo abantu twese duhaguruke keretse umukecu abantu barawo kuzwe ku mwana ukamutemberana mihango yose none unarwa kumuririmba tama komamanga ntukishegera ntabuzi mufite abantu baravuga ati duheze imana icyubahiro wowe ukaguhina guhina nyine nkuko by'ukuri ntabwo ubuja ahari umwuka w'imana habaho muvuma haleluya ahari umwuka w'imana habaho kunezerwa umuntu atareba mugenzi we ku giti cye abantu bagahaguruka bagahimbaza imana bakarambura ibiganza keretse uwarwaye keretse umusaza keretse umuntu utwite wenda ariko umuntu muzima ahimbaza imana iyo kubakoresha exercise ndabara rimwe kabiri gatatu mwese muhaguruke rimwe kabiri gatatu hari wasigaye wicaye uko niko mugomba kuzamuramya imana muhagaze mwicare mubaye iki kare kose bwira mugenzi wawe ngo kare kose nituje kurangiza kino cyigisho ndasaba abateri korasi twese duhagaze nubona umuntu utari uhaguruke ngo aramye imana amakomamanga yamuvuyeho tabusha amakomamanga yarapfuye ni intumbira aho ngaho irambitse ugasanga nk'aho abantu baje kureba umupira bakazakoma amashyi bakoye uzi uhaguruka nibavuga ngo tusengere umwigisha duhagaze uhaguruke kuko uzi uva aha ngaha ukagenda mu mujyi uhagaze uzuja uzujya umoja ntuza wirirwa se ukora ntuza wirirwa wikoreye ibitenge uzenguruka umujyi wose ntabwo utwara moto se ntabwo uyitwara ntabwo we kumwana ukajya ku ishuri ukamugemurira none guhaguruka kurebe guheza imana icyubahiro bikunanira nkandi ukwiye yuko amakomamanga y'abantu yagize gute yarashize hano ntabwo tuba twaje mu mikino tuba twaje kuramya imana yacu haleluya bwana asifiwe sana umuntu wese aba afite impano yiwe ashaka gukorera mu imana ye agaparitisipa tugukeneye nk'ukuboko tugukeneye nk'amaso tugukeneye nk'amatwi tugukeneye nk'amaguru tugukeneye nk'umugongo tugukeneye nk'ururimi buri muntu wese mu mwanya we imana ibaheze umugisha kuri iryo jambo amen bana sifiyo sana dusigaje ibintu bibiri ibibazo no gusenga ntabwo zose ngo ntabyibagiwe ntabwo ntabyibagirwa se twavuze ko duhera hehe harya hariya turagenda gutya ikibazo cya mbere ntawe usubiza arazamura ikiganza bamuhereze mikorofone ninde hano shapu udufashe ngwino fungura mikorofone nta kongorerana nta rusaku dushaka turacyari mu cyigisho cyacu hagarara wowe ngwino hano ikibazo cya mbere umukirisitu udakora imirimo y'imana bavuga inyubako ntakore gukubura urusengero ntakore abashyitsi ntakore mbese imirimo yose ababyeyi basaba umusanzu wo gusura babo ababyeyi bagize ibibazo ntakoreho umurwayi akarwara akazava mu bitaro ntakora uwo mukirisitu murumva yaranyazwe iki niki yanyazwe naba abantu nyabajije abari muri uru ruhande bose aba ngaba uyu mukirisitu yanyazwe ikihe n'ibintu birindwi byanyazwe yanyazwe iki ego muhereze mikorofone umukirisitu yanyazwe mpwemu w'imana yanyazwe atagira mpwemu utagira umwuka nyine bivuge uwo muntu utagira umwuka
Yanyazwe ikindi muri biriya bintu bibiri byanya birindwi byanyazwe ni kiye yanyazwe ibifashe ibifashe amapengere ibifashe butagira ubumwe nabzo sagant pursa yego murumva yaranyazwe iki yanyazwe amayogi ushagera muhagararaho reka mbasaba nimugisubize ntakora ntashigikira umurimo w'imana ntakora yanyazwe iki bariya umukristo adafasha adakora ibikorwa nta makomamanga bafise yani nta mavuta bafise muri we aya nabyo nibyo ariko sico shaka herezu uwo mukristo ni inkingi kuko ari inkingi ebyiri ziba mu ikanisa bazikorera hamwe murakoze cyane mumpera amashi ni inkingi inkingi rwose pasiteri ni inkingi ishigikiye umurimo ni yakini ni bowazi nibo bafashe iki umurimo nuko mbabwiye nari kubabaza ngo si inkingi ya mbere yitwa gute ya kabiri ariko ndaje kukibaza nyuma mumaze kwibagirwa icya kabiri ikibazo cya kabiri ni uru ruhanduro umukristu udafite umwuka wera udafite ubuzima utabuja batera amakorasi ukabona ntahaguruka bavuga gukoresha amaboko wapu ukabona yaratendebutse bavuga gutanga umusanzu reka da nta mwuka wera iyo umuntu adafite umwuka wera aba yarapfuye mu bugingo siko bimeze se aba ari intumbi muri make uwo mukristu ni iki yanyazwe uru ruhande muhereze ngo nimpa amatabaza eza eme muvuga nyine haguruka vuga bivuge neza yanyazwe iki amayoge très bien mu mpera amashe cyane yanyazwe nta busha amakomamanga yerekanaga yuko umurimo w'imana uhaye ukorwa akavuga taracari muzima aracariho aracahumeka yanyazwe amakomamanga murakoze cyane icya gatatu narabyeyi ariko oya reka nsimbaba kambasaba reka nyoye kugira igipendere reka mbazaba ntacu umukirisitu utaja ku igaburo ryera niyo arigiyeho agatamwa abandi yirukanka ukabona abandi bari kubarasenga ku igaburo ryera yo kwiye karisinzirira igikombe cyapfa kuza agasoma agatora akantu yitamirira umuntu utabihaye agaciro uyu muntu yanyazwe iki igaburo ryera yanyazwe iki mwereza haguruka utubwire ni nawe mukuru w'abandi ibikombe urakoze cyane mumpera amashe cyane yanyazwe ibikombe byo kuja ku igaburo ryera abantu bataje ku igaburo ryera banyazwe tujya dukombe dusangiriraho hanyuma murakoze cyane icaga cya kane korari umukirisitu utabana n'abandi neza witambika ugenda abandi ruhunge ugasanga ku cyumweru gusazanya bibiri aricaye cyakora batere korasa agasimbagurika ariko by'ukuri ntabana n'abandi ntasabana n'abandi ntasura abandi yanyazwe iki mwereze yanyazwe
nukuvuga ngo yanyazwe ibifashe ibifashe ese nibwo bumwe urakoze cyane mu mpera amaje cyane yanyazwe ibifashe guko igifashe nukuvuga ngo bagenda biyunga sibyose pengere ipengere gahuza umwe nandi gahuza umwe nandi gahuza umwe nandi ugasanga abantu babaye ba bamwe iyo rero batari bamwe tukavuge ngo ufite itorero pasto itorero rufite amacakubiri ntabwo ari itorero abakristo n'urugingo rw'abandi umwe ni ukuboko undi ni ukuguru undi ni amaso undi ni amatwi ngo jyewe ngo nzagenda ukwanya wewe nyine ugenda ukwawe nturi umukristo nta nubwo uzaja mu ijuru ryawe wenyine si ari ryo waremye ijuru tuzokorera hamwe haleluya tuzabana mu ijuru twese uwitandukanya afite ibyo ararikiye hanyuma ndakibaza ba pastori uru ruhande umukristo w'urusaku w'amagambo ninde unyuza hano nyirayo runaka ninde unyuza hano papa runaka ninde wateranije abantu runaka ninde wazanye ibibazo ni runaka bakaro bakamumenya ataha tumuzamwirinde ati yageze ahangaha ibibazo byavutse uyu mukristo yanyazwe iki yego bahereze haguruka yende bakurebe uwo mukristo yanyazwe ibibindi mumpera amashe cyane uyu mukristo yanyazwe iki ibibindi imana ibahereze umugisha tugiye gusenga imana tugiye mu mwanya wo gusenga imana buri muntu wese afata iyo tugiye gusenga imana imana yaturemye imana yaremye ijuru n'isi imana izi imitima yacu imana izi ibyo utekereza hari ahantu imana yagukoze hari ahantu wibuka cya mbere wari uheruka kwihana ukoshanya na runaka mukazabana gutyo kandi mwanihana ntubabarire mukaba mwarababariranye ariko ukabibika ukazubigendana ntuzi utanga imbabazi ntuzi uzisaba ntuzi unazihabwa ukabika yazasora gukora ikindi ati bibaye ibi bibiri mwazasora guhura ati noneho nkoresha gatatu ntazababarira ibi bindi ni ukutagira ibanga ry'itorero kagenda uvuga ibyabaye mu itorero wirukanka ugenda ubibwira buri muntu wese aho kugira ibanga ry'itorero ukagenda wasanga hirya no hino ugasanga ni wowe gakwiza imiryango y'ibibazo byose tukija ku igaburo ryera warareretse ibikwasi tushaka kwegerana n'abandi uzuhunga abandi hari n'igihe uhura n'abantu ugahita ufata telefone kugira ngo batakuvugisha uko iterefoneshwa ubusa ufite ibibazo ntabwo uzaja mu ijuru kuko abaja mu ijuru bagira urukundo barafatanya n'urugingo rwa mugenzi wawe cya nyuma rero inkingi ni ugukora umurimo w'imana kandi tukaba twuzuye umwuka wera buri muntu wese yuname hanyuma dusenga imana buri muntu wese yuname dusenga imana buri muntu wese hari ahaguruke umuntu wese ahaguruka atareba mugenzi we ahaguruke cyakora ufite umwana wenda mukecuru umusaza wenda ariko ufite umwana nawe wamuheka tugiye gukora isengesho rya buri muntu wese turasenga buri muntu wese arabumbura akanwa asenge asaba imana imbabazi ni wowe ubizi kuko jyewe ntabwo mbizi kandi ntusabe jyewe imbabazi usaba imana imbabazi uvuga ngo mana muri izi nyigisho cyansinze niki tugiye gufata umwanya wo gusaba imbabazi nta soni zo kubwira imana ibibazo byawe nta soni zihari zo kubwira imana yuko wabaye umunebwe nta soni zihari ntazo tugomba kwihana tugomba kuzana umukubuzo tukawunyuza mu mitima yacu umukubuzo unyure mu mitima yacu uko tugiye gusenga buri muntu wese arasenga ndabara gatatu rimwe kabiri gatatu hanyuma umuntu wese abumbura akanwa asenga imana nindangiza ngakoma ngoko bitanu murahita muceceka tuje guhamagara pasiteri aze adushyire imbere y'Imana twese